kuri ibyo amaze kuvuga. Ariko kugira ngo hari icyiza kiruta kuba umunyarwanda. Ubwo nanone ndavuga jyewe ibindeba. Kubindeba nta kuba mwiza, nta kintu cyiza nko kuba umunyarwanda. Noneho by'akarusho rero, nta cyiza nko kubabera umuyobozi. Impamvu mvuga ntyo nuko kubabera umuyobozi biroroha. Mufasha mwahaye inshingano yo kuba umuyobozi wanyu kuzuza inshingano nk'uko tubigenza. Ikigoranye tukagifatanya tukagikemura. Ndetse ibibagoye byinshi kandi kenshi mukabyihanganira, mukabyumva, mugaheraho twese hamwe dushakisha umuti w'ibigomba gukemuka. Rero kuba ndi hano mbasaba ngo tuzatore neza itariki 15 z'ukwezi gutaha. Urabizi, muri uko gutora no gutorwa nta kazi kenshi njye mbifitemo. N'ubu niyo mpamvu mu kuza hano byari ukubashimira gusa, ntabwo byari ukubasaba amajwi. N'ubundi simwe mwabishyizemo. None se mwabinshyiramo mukabintamo? Kandi nabwo mubintayemo mufite ukundi mubigenza, njye nta mpaka. Akazi kose mwanshinze mu myaka ishize nagerageje uko bishoboka ndagakora, muramfasha. Ibitaragenze neza ubwo namwe mubifitemo uruhare. Nk'uko mufite uruhare
mu byagenze neza rero ntabwo mwashimirwa ibyiza gusa ngo njyewe mparirwe ibi bitaragenze neza byishyure byose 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 turabisangiye sibyo uyu munsi rero ni ugukomeza kumvikana ko n'ibiri imbere byiza kurusha nabyo tubisangiye ndabivuga mbashimira ku buryo bukwiriye kumvikana abanyarwanda urebye y'amateka navuze aho tuvuye umuntu akabona uko twayanyuzemo n'aho tugeze ntabwo washidikanya kuvuga ko bwa budasa ari bwo koko pe bwa budasa burahari abanyarwanda erega aho tuvuye ni kure niyo mpamvu ibibindi byose mwumva hirya no hino bisakuza ibyo ni wowe ubivuze ntabwo ari njye ariko nanjye nzaba mpari tuzaba turi kumwe naho rwose rwose tuzafatanya naho urebye aho tuvuye n'aha tugeze mwe mubona hari icyo abantu bagitinya koko hari icyatubaho kirenze icyatubayeho niyo mpamvu rero niyo mpamvu abo batifuriza u Rwanda neza bashatse bacisha make mpereye ku izina amazina amwe mujya mwita mu kinyarwanda mujya mwita abantu muzi hari izina ryitwa hari izina Iyamuremye muramuzi none se muri abo harimo Iyaturemye oya aha icyo ngicyo nacyo cyose naryo ni izina nk'iryo
Rero mumazina y'ikinyarwanda harimo menshi atuvugira ibintu neza. Sibomana yaturemye ni yindi ntabwo ari bo. Ubwo rero ariko ubwo twateraniye hano twaje muri iki gikorwa turimo muri ibi bihe bitangiye uyu munsi biri imbere bijyanye n'amatora atora ku nzego zitandukanye iz'abadepite ndetse harimo noneho n'urwego rwa uyobora igihugu perezida ibyo byose tubikore tuzi ngo nitwe tubyikorera nitwe byageraho ingaruka imwe cyangwa iyindi ariko ni uburyo bwo kongera gusinya urabizi hari ubwo abantu bagera igihe ugasubiza amashyi inyuma ukongera ugasinyira icyo wari warasinyiye bivuze ngo wongeye bundi bushya gushyira imbaraga mu byo wakoraga. Aya matora tugiye kujyamo ni igihugu n'abanyagihugu n'abanyarwanda bose bongera gusinyira kuvuga ngo uko dushaka kuyoborwa n'uku uko dushaka kubaho n'uku ariko icyo binavuze ni ngo tugomba gukora ibishoboka dusanzwe dukora ndetse kurushaho bitujyana mu nzira y'amajyambere tugatana n'ubukene sibyo hari uwatugejejeho ubuhamya hari uwatugejejeho ubuhamya atubwira aho yavuye atubwira aho ageze iriya ni inzira nziza rwose kandi turamushimira ko we ku giti cye yashyizemo imbaraga ze agakoresha n'ubumenyi yagiye yiyungura uko yagiye abigenza turifuza ngo buri munyarwanda wese iyo nzira abe ayirimo tuyifatanijemo ari abanyarwanda ari inzego za leta n'abo tuyobora tukabifatanyamo tukumva ko buri munyarwanda afite iyo nzira uko agenda yiteza imbere niko n'igihugu gitera imbere nibyo tuvuga niyo majyambere tuvuga ntawe dusiga inyuma ntawe dushaka gusiga inyuma ntawe dushaka kubasigara inyuma politike rero muduhamagarira muri FPR mu buyobozi bwayo mu buyobozi bw'igihugu niyo yo guteza buri munyarwanda imbere hatagize usigara inyuma naho muri ibyo byose